urakoze cyane. Jesus! Turashize none. Data. Aisha, are you mu biki? Aisha, ba witonze. Daniela. Ay, bite. Byiza. Ndumva ko mushaka kuremba barumbira ahantu rurihe urihe. Ukurumva washyushye sinama wabaye iki? Ndagushaka barumbira ahantu. Ko? Ndagushaka mani. Nisi nakumva bishyushye muranshakira iki wabaye iki? Umva, umva mbanze mubwire to ndurumva. Ndi kumwe n'umutipe n'umudespo avuye hanze afite amafaranga nako naza tukagura icyaha. Uvuze ngo afite ngo umudespo ngafite iki? Amafaranga senya amafaranga cyane ya amafaranga y'ikigari tu. Ni waje ariko wanyize afite amafaranga wakintu. Shatanyero akumva ukiri. Narindi mumandi yo kwigura abavuta kwisika. Ya make mbarutanze mu rugo rwawe nzanye ku muhungu w'imbwa. Oya afite amafaranga wonyize nako nagwamagara bihuranye gutyo. Ubwo abantu cyane kugura tufuta twa macyove wakintu. Eh. Nese uramurebye ubona afite amafaranga cyangwa yagutumye n'umuntu. Kwauri nshuti yangera mani ngwino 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 mva mbwira utuvugana nange kugura amafuta nta amafaranga nifite nifite make ya make ubu tuvugana ngiye kugucaho ncaho gira vuba kiri vuba kiri vuba aho gatarani subira gatanye kwamagaza kubwa kwa gucitse ni wowe nize ngwino mukure kuri tarura na miliyoni mukuramo cyangwa nibi nakunda mukuramo n'ebyinare shauri nshuti yange sawa umva ndaje nona amafaranga oh my god okay nari nyene amafaranga ayi mana ushimye kunyijije abahungu bikigarize mana zinomuka Wadera niba kubashye njye nadaje mbeshye ndabizaraza none namubwiye ati numudespo gusa none abwirwa n'iki kose aha umva ndabizi cyane wowe ukunda kumbwira washuhanye kama ndeje cyanjye icyo nso aje tumenya ka myinshi nabo gahunda zijya zinungura ubwo niba abashye njye nagarambeshye aha umva tubyihore ariko icyo nso Aisha ndamuzi cyane kurusha Aisha uvuze ngarabeshya yakubeshye kangahe se ubuhanga ngo byananungura uwo turirwa na Aisha kubeshye kangahe Wiki. None tureka taribuze. Ngara no tugende tureka ta. Ntacyo akubwo hari amadeze amafaranga. Se mbe ko bwira se muri kuvuga iki? Muri kuvuga iki? Muri kuvuga iki? Uranunguye. Jeheze gute kumwe mama. Jewe ntago mvuga namwe turazira umu diaspora ari he. Mana we. Yose ko mbere mvutse. Nako mutari mu rugo. Ari hari nyuma. Mugiye he? Ngo tugiye ha handu zi. Tugiye kugira ikintu ngwe no bwa mbere mu wonyi kureka kumasaha. Man, uchifu uskona njye kugura grise ya 500. Njye kwisiga amavuta ya 500. Ntabwo nabyumva. Naho ngo ugeze se. Sire mu bara ari hari none uzi gahunda hari. Ni ukuri ngo tuvuze. Eh, so cyangwa se ha. Bise umva nyibutsa ajya hahana. Umva wiki bwora yarahasindi. Nyindu cyansangare muri toilette. Yego ku mana yanjye. Ai, barumbwire. Suko ajya nkunga uzi ntagari kuri. 2023 rega nta mikino. Ahubwo umusore ari heko nashyushye. Ai, yose. Amagambo yanyu umva. Ba musize yambara inkweto ahubwo sinza hanakira. Ako se afite amafaranga koko? Nya amafaranga. Ai, shaisha come on. Cyane amafaranga 1120. Umva ko yafite arafite. Ai. Wowe uritegura. Aisha ngo nditeguye. Aisha uvuze? Nditeguye rundi. Aisha, wi. Reka nkubaze. Igihe cyose twasohokeye. Dufite icyo kunywa. Iyo twajyana twajyana iki? Bushite. Kumva nzo munaweze cyane ubundi. Banza munaweze cyane. Twebwe? Eh twebwe ariko baratuzi. Twaryaga brochette nyine. Ngaho none ntibaze kubona inkoko yawe wenyine guteretse imbere. Inkoko yanjye wenyine pana ngo gutya batatu. Njyenyine. Nawe urayumvisha uratunga. Wowe nawe uratunga. Gusa nago byebaza. Koi, please cut.
Jewe mpa kuri brochette inkoko yangiye cyangwa inkoko yacu turi batatu. Yabo wenyine. Sheri banza wumve mwese inkoko. Inkoko ye icyo kumushaka? None ngo ndabyumva kanwe Aisha. Kubera? Ayo sigonsebye amana wajiwa. Koze iki akakumbwiye Njye narahindutse please. Birumvikana nyine nakitarahindutse. Twaze kuri brochette tugiye no kumwe. Ako washyano yo nko kwayiri? Nayirya ushobora kuba warari inkoko, tari inkoko. Ahubwo se turaje zingahe? Chance kuvuga ko waziri? Kumana yanjye umva naziri ntari inkoko nakiriye. Mwapangaga iki? Nta birenze. Ntacyo twapangaga we nakimwe da. Tagira ngo. Ngo? Ngo nakiri mwapangaga? Giye gutangaza sheri. Ako munga shaka kuba rindaye. No, twaracirikaga gusa. Umva nkubwire yo Daniela. Iyo nkoko nibidara umbwire nisubirire. Ni nkoko sigiye kuza kare umuntu. Nakwiyo niga ishaka kunyipevera. Umva saho bwana nako. Nari nkumba imusorora ntete ijoro ryose kumente y'ubuntu sha. Zatara tuvugana. Yes. Kumana yanjye. Ako se Aisha ibyo ni kuko cyabikini kari bya cyari by'abana mana. Namukeneye ahubwo sari hehe. Oh yes, uri serious. Ahubwo ari hehe. Aha tujye dore baraje. Hi. Hi. What's up? Hi. There are no ingo wam tuko kwa urakoze cyane. Jesus! Turashize none. Uyu ni umuzimu ugenda babaye twanditse ngo izo ngo babaye anda kwinjiza uretse gatoya ni inshuti yanjye mu itayisho uyu ni umuzimu muzana ni ibicuruzwa umuzimu muzima bahowe eh ushatse ko tutaziranye wowe twebwe witwa okay nanubwo ndi kugutse what's up hazapene wajya muri amerika sundi yo kuva ryari ariko ye mu diaspora uyu ni nimbo bijya amafaranga mbije ndayakwereka mama ure nyina mama ure nyina wait Wait, you should be jumping for what? I'm going to go to the house. Iminota mike yatavuga ngo ndi kumva n'abankoro du sport apo tujya ngo gukora sport mu nduza mu gipango ndo twari turi byarangiye agiye uyu nawe yaciye hasa gace mazuri sasu wakizimo umva yani runankozeho n'imitwe y'intoki ase bebe wagabanyije amahane ko ibyakera byarangiye ukareka ko ibyakera byakera ni ibiki ariko wowe ugize narakwibagiye wese I'm going to go to the house. Bondabura nje. Sige tubona n'imizimuse urumuzimu bari gutukina wa film. Shambo bagabanye ibyo nyanya. Ndabona yo. Inshuti n'iko kubajya mwe inshuti ni Yesu. Wowe nkoko ikwibagije. Ibyo mwari mwambiye ko ndi buze kubona se. Dear friend, please. Mukobwa inzowe nashaka gano uyu. Sorry. Inkoko ikwibagije inshuti yawe nje yo duhora n'uzo bwa buri koko. Ayi. Urabizi ndakura hano. Nago mwihakanye ariko nabuguka byose ngo ni ukuvuga burere n'ibyo ngo turimo. Wacha tukagiye ko tugiye.
I'm going to go to the house. You're right. Ntabwo tubyitayeho kuko dushakira inkoko. Ariko si mwashinze nawe sanze inkoko kandi Scorpio. Ntimugire ikibazo. Ibyo ngibyo mu rugo twarabiryaga kabisa. Karyo umuswa. Wagize ndakwibagiwe wowe. Ndakwibagiwe nyine. Ngo nguki aye. Nako nibuze ibibazo wanesha. Ibihe bibazo. Ako kama. Uyu nguyu uyu. Uyu ni Satan. Umwe mu bavandimwe shatwa. Aisha, eh for what wowe? Ntabwo cyakubwiye ibyanyu. Nabihaze narize ramuze uyu ni shaytwani muzamenye ariko nago bizatinda it's just my friends okay fresh he's your friend it's okay yeah, of course Aisha izindi nshuti zawe urakoze kuzineza sibyo turi nshuti zawe please ikintu cyo namaze kubona hajemo umuntu ubyica byose aho twari tugiye gusa ikintu cyo ngiye kubabwira ikimwe mba mutari munanzi neza sibyo Ayi, ndashaka saya. Aisha nje na mikino njye urabizi tuze kuva kera. Ngiyengira imikino. Ayi. Ayi ndakuba urabizi nacu ndashaka saya nje. Kaka nkubaze. Ntabwo nabwiye kuri ama muntu muri kuhera umuntu. Umva gabanya imikino hayi turaziranye kurusha. Ko hari munsi yakura. Umva. Nabaza nde. Urabaza nyo kwano. None se rihe wabu ndorana. Abazanye mu bazanye muri babiri. Nuno ngurutoki nakubaga kuba ko nshuti yanje ndakubwiye ngo ndagukisha ndabwa nguramu kuziranye uzayi nande urabizikamye ariko se we nkuzi he iki we nkuzi aye saya ngiriye ko inkoko sirayibonye basi nako ndoze kandi mbabwira nguramu kuko no muzima ngira umusazi nako binangaje nawoze mbifuga nawoze mbifuga nesha mutwe nabwishwe ndagira nguramu ngo no muzima aye aye urama boro zanje bitari ibyo ngiri nawe afite mani Dagongo barazante nayafite nasa ndakona wait kumisa kunsaka kuko ntabwo ndumujura umva ariko brese Aisha nshuti yange kurundi kandi tutekereze neza tuve mu bintu by'ubuhomyi wa muhungari nababwiye ngura mu ngu no muzima Aisha nari hano waruri hano nari ngi hano ntabwo nambaye igikomeko hari cyangwa nabuze singi ibikomo byose gamera ndayambaye urarwanya inkoko bwawe itakuryara ingara n'iry'inkoko akaye uje umenye ko inkoko zahenze Namagi yazo asigaye gura desi. Yaga byakunduza hano uri amuje amatuye. Nunyinishe ko ngiye ombeshe nabimenye. None. Giravova. Naravonje giravova tugiye hano tuye. Nyine urukundege kase? Ah ngira amaguru. Nyine ndakubaza gatoya urukundegeka. Cyanda bimenyerewe. Nyinisha we nyinisha utazamurisa zibyanye. Nyine ndakubaza urukundegeka. Nago tegeka nawo tegeje njye wabyanga. Nundegeka rero nabyo ndi bukore. Ko nabwiye ukuri mwaga gukunda. Ayi rata. Please, for what? Umwitondere ahubwo gira vuba vuba bitarazamuka gira vuba sureba wowe tubireke ndaniye na ibintu byawe urabibona ako kambere okay rero tuvugana jewe ibiboro byanyu ndabizana mu gitondo umva ndekura sister ça va uko bien
mana. Ah, ko muzuri sana? No. Ha? No, na komeze rwose. Sasa? Mimi iko na dawa. I know. Dawa ya kutelesa mwana kazi ukaita. Umuhungu ushaka wa bodi ushaka za bodi za bie. Aisha bide nabwo mbidimo emabe mbabara nungo. Okay, reka turase ku ntego nta kibazo. Ibyo yabwiye ntabwo ubizi. Oya nta kibazo. Turase ku ntego. Noneho hano hari dawa nkuzaniye guturuka goma do. Dawa. Emabe ibigori nibyo nsanyemo koko? No, ikirimo imbere nicyo turi kureba. Ariko bite byawe. Ushaka umuhungu wapfe arapfa. Ibyo nibyo nshaka nyine gutu munye cyo nibigori muri gihe zabitse. Ndaba gutoka goma wowe pesa. Okay okay okay. Na kibazo. Urabise turi inshuti kunzu utarajya muri Kongo. Mu muti ndakwishira nyuma. Jesus! Tena hai de baby ya de wetin me. Masai na kwishyange wagiye muri Kongo. Nakwaye mabe umuntu ufite imiti ya kinyarwanda mbabariro basi umuroge nyine ndeko bikemo cyaka kaka ngufashesha ushaka iki niba butikanze nuko ingamo bibi n'uyu nyine nakubwira ushaka iki umwe nyine mushora byano nyine cyangwa bure byose byushaka nari okay reka bure reka bure urama miliyoni 7 nta kibazo eshanu itegura bure I don't want peace katabuze Action! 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 Camera rolling, start action. Aha, byaragoranye.